ndemeye Imana hari ukuntu umuntu avuga ikintu ukabona kiri mu mutima ukabona isoko biri kuvamo bari mu mugisha. Hanyuma rero reka mbaze na Jeannette, mbere y'Imana ishobora byose z'umutima wawe n'imbere y'itorero ryayo, ndakubaza wowe Ntigirinzigo Jeannette ko wemeye kubana na Kimana Charité ngo akubere umugabo ushyingiranywe mu itorero, uzabana nawe urukundo ukurikije ijambo ry'Imana, uzamugandukira muri byose, yaba ari muzima cyangwa arwaye, mubyaye cyangwa mutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero, ntuzigera wifuza abandi bagabo, kandi uzakomeza kuba umwizerwa udateshutse ku nshingano zawe. Muzabana akaramata kugeza ubwo muzatandukanywa n'urupfu. Murakoze cyane. Iyi ndahiro iri kunyemerera gusaba Akimana ko atwikurura Jeannette, akatwereka uburanga bwe, Imana ibamugisha. Hanyuma bereye ko mwareba akamushyiramo, bikore witonze, ntabwo ngo ntabarangica. Biherewe ko wegera hari ibintu zawe, ashobora no kubona kwirusha abanyamagara ibyacu, ko umurimo wawe bitungane, abana bamererwa neza, ibintu byacu ubitungane nta kibazo rwose. Ako ndabona bitunganye, marene bamaso ko n'umwana atunganye neza. Inyuma y'umwana ntabwo bimeze neza. Charité nubwo wari umuzi se, bamuzanye atwikiriye, wagenda guhengereza utazi uko asa, uvuga ko ntabwo ubona ko ari mushyashya. Ni igiki yibonanye n'umuntu mushyashya ukora iki? Umuhobera. Imana ibamugisha.
Imana ibamugisha. Nababwiye ngo turi mu byishimo, ntabwo turi mu rukiko, ntabwo twitabye invitation, convocation, ntabwo twitabye convocation, turi mu byishimo, nta mpamvu, nta barangica, ibidatunganye mu bitunganye, nta kitwirukansa, ibintu byose bigende neza. Murakoze cyane, Imana ibamugisha. Hanyuma rero ndagira ngo mugiye gukomeza kurahira, hari impapuro mufite aho ngaho, nimwe muzarwubaka, ntawe uri bubafashe, ngo muzarwubaka. Hari ikintu mushaka gukora se, nimubanze mugikora, shyiramo nk'akarere. Nababwiye ngo ntabwo kiri hano, sinabababurira, nta mpamvu. Imana ibamugisha. Aba bari mu mwaka w'ibiganza mutege, Imana ibamugisha. Murakoze n'ukuri kw'Imana. Namwe Imana izabashyingire, ibaririmbire, ibasige. Abantu bakunda ibintu by'abantu, mukirana ibintu bitaryoha bidacya, bikaba bikeye n'ukunguku. Imana ibamugisha. Ariko mu masonorizasiyo, Imana ariko mumubwire ko bari kumugisha. Mbega navuze ko ari kumva ko ari muri kugira. Hanyuma rero mugiye kurahira, urugo ni urwanyu muri babiri. Narabwiye ngo nimwe bajyanama, nimwe gufatanya, ntawe ubafashe mikorofone muri yeranda, usome unavugira muri mikorofone ukurikije iyo ndahiro, usome witonze, nutabona inyungu usubiremo witonze, nta bwoba, nta mpungenge. Imana ibamugisha. Kurahira no kumanika ikiganza cy'iburyo ni indahiro ikomeye izamuka ikagera mu ijuru, imbere y'imiryango n'inshuti n'abavandimwe. Imana ibamugisha. bihamishije oya, impeta ntabwo zari zaza. jewe Akimana Charite sezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko nemeye kubana n'uyu Nigizigo Jeannette nk'umugore dushingiranwe mu itorero. Zabana nawe nkurikije ijambo ry'Imana, zamukunda yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tubabaye, tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero. Sinzigera nifuza abandi bagore, kandi nzakomeza kuba umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanje. Tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu agarutse. Amen.
Kiganza yewe Niyinzigwa Jeannette nsezeranye ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo ko wowe ko nemeye ko nzabana n'uyu Akimana Charite nk'umugabo dushyingiranywe mu itorero, nzabana nawe nkurikije ijambo ry'Imana, nzakugandukira muri byose, yaba ari muzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu mubabaro, mu munezero. Sinzigera nifuza abandi bagabo, kandi nzakomeza kuba umwizerwa ntateshutse ku nshingano zanjye. Tuzabana akaramata kugeza ubwo tuzatanga n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse. Amen. Imana umugisha. None rero mukibandikana impeta nizo zifite ariko Imana ibamugisha kuko mbere Imana amaze. Ariko nimujye gushimira Imana, nimuhaguruke mutere haleluya. Uretse mbabarire gatatu, oya si itegeko, n'ubishaka n'uwumva afite ishimwe kubera uruhuko tuyirambure, niturajya dukomera Imana amashyi, ababyeyi babishaka bayivugirize impundu. Kabiri gatatu, komera Imana amashyi, ababyeyi tuyivugirize impundu. Igira neza. Hanyuma impeta mwakabyara, reka nibwirire abagabo n'ababyeyi bari aha ngaha. Abantu bambaye impeta bagatatira igihango bakabwirana nabi, noneho bagatandukana, aba ari abagome, aba ari abagome. Umuntu agatesha agaciro mugenzi we. Impeta ni ikimenyetso gikomeye. Rero abantu bayihimbye nabo bateye ubwoba, ntiwamenya iteranyirizo, kereka hano hari umuntu ukora mu ruganda akazandabisha nkagenda nkareba ukuntu babiteratera. Nta tandukaniro igira. Bivuze iki? Ni ukubana ubudatandukana, uretse ikintu ngo ni irembo da, urupfu. Nirwo narwo ntiturukunda, ni narwo ntiturwemera, ni uko tubigenza mu birembo, ariko ni ubugizi bwa nabi. Basi nibuze Imana kuko yabyemeye, nirwo yashyizeho. Imana tujye gutandukana. Mugiye kwambikana impeta, ni muzi y'ibirigi mwarazigeze. Birashoboka rero aho hari inyandiko itorero ryateguye ushobora kureberaho, ariko birashoboka ko wakwivugira amagambo kubyumva. Kuko mwambitse impeta kubera impamvu nzakunda gusezeranya, nzabigenza gute, ndayikwambitse, mbega ukavuga ayo ushaka. Ubishaka wabikoresha, ushaka ugasoma ukora ibyo gushaka.
gusoma biremewe ariko ushaka kuvuga amagambo y'umutima wawe ukayahimba. dore urutoki rwambikwaho impeta muntu. bihamishije kukwambika impeta nk'ikimenyetso cy'ubumwe n'urukundo rwacu, mpamya ko ntazatandukana nawe iteka ryose, bikoze mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Amen. Reka mbabwire akantu k'amatsiko. Muri kumva mbabwire akantu k'amatsiko? Uriya mugabo azuba. Kuri kwimana uriya mugabo azuba. Ariko se ubundi nabonye abantu babahagarariye ni abanyamwuka gusa. Aba bantu ntabwo bakora inyuma y'ibintu bidashitse. Kandi Marene uriya mukobwa azakubwira we nagushimye ejo. Kare namushimye umunsi. Ejo naragushimye uri Marene uzakubaze naramushimye. Mani bamugisha. bihamishije kukwambika impeta nk'ikimenyetso cy'ubumwe n'urukundo rwacu, mpamya ko ntazatandukanywa nawe iteka ryose, bikoze mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera. Amen. Buriya rero mu isi hano hari ukuntu umuntu ajya yambaye impeta za zahabu agashyira noro ahantu hose akazambara no ku mazuru zikajya ahantu hose zinahetse, ariko ziriya zose ni ibiri bidafite ikivuze. Dore impeta iteye ubwoba iriya muze twereke wegeranye gutya bikoze nabi birabona byera egeranye ibiganza yego haleluya. Ariko mana dukomere Imana amashyi. Rumba bifite ibintu byiza ku reka bapfukame mwese muhaguruke ubundi nta muntu uri aha udakunze abantu wasigara wicaye manike urwaye ntiyabonye umwanya wo kuza, ntibonye na ba bandi bose umwanya yagiye abanyamwuka basigaye bafotora ndabazi ntitwagane ahantu wewe turaho ugeze no kuri buri Imana isi yarafashwe byararangiye uriya twarasenganye. Ashimira Kristo. Hanyuma rero turi gusengera aba bana bacu tubaturemo bazagira ubukire, bazabyara abana b'abahungu n'abakobwa, Imana ibarinde abarozi n'abazimu n'abagizi ba nabi, ubujyanama babi bahunge mu izina rya Yesu. Imana ibashyigikire. Murambure ibiganza ariko tugiye kubirambura. Imana ishobora ibintu byose turamushimiye nyakubahwa kuko umugizi wa neza warahabaye cya gihe nyiricyubahiro Jeannette ntabwo yaraza amakuru ateye gutya. Birashoboka ko yari afite ubwiyebe tutazi, ari kuri Imana iri hejuru y'ibintu byose. Yaba Data wa twese we akibana nta makuru yari afite, ariko
bazaca ubukwe twatuye umugisha umugisha kwirirwa mwiza barabahura bakora amafaranga acuruza amafaranga hirya no hino igikundiro no kurama tubabatira umugisha mu izina rya Yesu uwite twebwe dukomeza kuvuga menshi reka twese tumukomere amashyi tumushimire reka tubabwire ngo felicitasiyo urugo rwiza nanjye kurahira Imana umugisha turafata amakuru Bibiliya birane ijambo rikomeye dushimira Kristo ibintu ntabwo ari igipindi murekureho gato nabuze mbabwira umubyeyi wageze gitangira gukizwa yajya mu rusengero nagiye mpunga ibintu bibiri ndavuze ngo nagiye mpunga ibintu bibiri. Ikintu cya mbere nahunze nari nzi ko ngo umuntu uzapfa ari umunyabyaha azajya mu muriro w'iteka. Icya kabiri nari mpunze iwacu habaga abasazi, data wacu n'amasenge bari abasazi wumve ngo abasazi. Ikintu cyambabazaga iwacu bajyaga kuraguza buri munsi bagurisha amasambu n'ibiki. Noneho nkabona nta nsinzi za rugo mungira mu rusengero kuko bavuga ngo hari Imana ngo iri hejuru y'ibintu byose. Mageze ku Gaseke itorero ryayoborwaga ryitwa ku mudugudu ryayoborwaga n'umushumba mu Rwanda Shyaka Vozi, dusanga hari Imana n'Umwana n'Umwuka Wera, abantu bakivuga ku ndimi itangaza bigakoreka, impano z'uburondozi zigakora. Habereye naho mu rusengero ndatangara, dusohotse batwika ibintu aho ngaho mbona abitwitse nta kintu babaye. Njye n'icyo nahunze menya ko hari Imana iri hejuru y'ibintu byose. Bibiliya niyo mpamvu tugira ngo turashimira Kristo ntabwo ari igipindi. Bibiliya turahiriyeho igiye gukomeza urugo na none te Imana ibahe umugisha. Njye Pasiteri Mugabo Emmanuel nshingiye ku bubasha mpabwa n'Imana ishobora byose ndetse n'itorero rya Pantekote ryo mu Rwanda, ndahamya ko kuva uyu munsi Akimana Charité abaye umugabo wa Ntigirinzigo Jeannette, kandi ngahamya ko kuva uyu munsi Ntigirinzigo Jeannette abaye umugore wa Akimana Charité. Icyo Imana yateranije ntihakagire umuntu ubyivangamo ngo agitandukane. Mbisabye mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera, amen. Ndagira ngo dusinye munyigirize kariya niba hano hafi neza.
itorero ryateguye icyemezo cy'ubutsinzi aba bana baba barakoze barakoze cyane twaraganiriye bihagije usanga babaye intwari ndetse bikagira ibyiringiro ko ugiye gusezeranya n'ubukwe butunganye. Iki ni icyemezo itorero ryabateguye cyitwaga mariage, ni icyemezo cy'ubutsinzi ugende mushake kandi muzanashyiremo. Njya mvuga ngo njye bishoboka cyamanika mu cyumba cy'uburiri hajya nubura amaso nkavuga ngo dore naratsinze. Imana iruhugisha gukomera Imana amashyi.